Aha bakunzi bacu nanone uyu nawe ngo aragisha inama ariko byamucanze. Uyu mukobwa aje yirukanka ibibaye ngo kuri papa we nabyo nagahomera muno. Bakunzi bacu bakunze n'ibintu TV Rwanda online kongere tubisabire ni subscribe like ndetse nda share. Iyi ni inkuru ishingiye ku byabayeho ariko bishekeje noneho namwe mugiye guseka mutembagare. Uyu mukobwa aje avuga ngo ise yara yiryamye harukazuba kandi mugoroba ubwo yari iryamye munsi y'igiti cy'avoka yari yasinzira ya ko ngo mugono ngari wose gusinzira rero ugona abantu mugona rwose ibibazo birakomeye. Yagize gutya ngo yari yasamye imbeba ibiturutse nkariya izayirukanka no mukanwa ko yari yasamye agona iba yinjiyemo yashidukiye hejuru ashiduka arakarizo gasigaye konyine imbeba no munda ngo ba. Abantu rero hari hari abantu benshi ngo bashungereye byayoberanye ukuntu iyo mbeba ishobora kuva munda ya papa w'uyu mukobwa. Bamwe rero bavuze ngo ubwo ari imbeba hari agapusi kari aho ngaho ngo nibakazirike none aho gapusi nako ahita kamera kagere munda gafate ya mbeba kayimire none karangiza agapusi kaziritse umugozi baraza gukurura wa mugozi ipusi yongere izamuke mu kanwa nyine ndako yamize ya mbeba ibe igiye hanze. Abandi bati ibyo ntibyashoboka bati pusi ni nini bati noneho ubwo nabwo ni bafate akamashu bagatege bakazirike nako akamire kagere munda gafate ya mbeba nikamara kuyifata barakurura nanone akamashu gasoke umugabo arewe umunwa akareba nakamashu ukuntu kangana asanga nabyo bitakunda bamuvugiyeho byabuze gica. Hari undi wavuze ati rero dore ikintu cyaruta kugira ngo imbeba ihite inapfa nafate sumu ya panya. Sumu ya panya murayizi uyu muti w'imbeba nyine nawo awunwe namara kunwa uragenda uje munda imbeba niyo ihita ipfiramo. Abandi bata namara kunwa sumu ya panya ntahita apfa ko n'abantu bayikoresha mu kwiyahura byayoberanye. Uyu mugabo arabigenza ati iriya mbeba kugira ngo imuve munda nanwa sumu ya panya imbeba ishobora gupfa ariko nawe agahita apfa. Kumira iriya ntuza kumirana nabwo ipusi ipusi yo ni ikibazo ipusi yemera gute no ikagenda kageramo no kwikurika garuruka n'ariya majanja yayo nabwo yahita apfa. Akamasho nako ni urundu rw'urwumba ruragenda se ruca mu muhogo nako rugende rugeremo ruyifate barugarure kintu cyo kirakomeye. Noneho hari undi noneho we araturangije batiri bamujyane kwa muganga bamugaza ambulance nibarangiza bajye kumukorera sezariyene. Avuze sezariyene abantu bose ngo kwe nese aramukora sezariyene aratwite ngaye nguko namwe ni mumugira inama yo kwaza kubigenza ariko agatangaho rwose yatenguwe arenda gupfa n'ubu ngubu arimo aribaza uko iyo mbeba imuri munda biza kuyenda mujye munyuzamo mu isekere. Icyo tubasaba nta kindi mudukore subscribe like ndetse na share turabakunda cyane. Nawe niba ufite inkuru ushobora kutugezaho karibu karibu muri studio zacu turabategereje ubundi tuzatubakoreraho ryake. Icyo tubasaba nta kindi mufate ibikorwa byacu mubigeze ku bandi bantu hirya no hino. Inkuru zifasha abantu gutabariza abantu barwaye yamubona muntu akama kwa muganga igihe kinini cyane yarabuze ubufasha yarabuze kivurira abantu bagakusanya inkunga bakayimwoherereza. Iyo ni serivisi tugiye gutangira gukora mu ntobo TV Rwanda online gufasha abantu batishoboye dufatanyije n'inshuti zacu. Iyo ni serivisi tugiye gukora natwe nyine mu ntobo TV Rwanda online n'ibindi byinshi cyane gukorera ubuvugizi ugasanga umuntu afite ikibazo cyaheza aho ngaho cyabuze abayobozi wenda bagenda bakigendamo biguru ntege ibyo nabyo turatwikora ubuvugizi kugira ngo dutere imbere twese dufatanyije n'intobo TV Rwanda online. Turabakunda cyane subscribe share na comment. Ciao ciao.